Inkuru yacu tuyitangiriye kwa muganga. Umubyeyi w'umumama ari mu bitaro ari kuganiriza umwana we. Mwana wanjye, ntuzagire uwo ari we wese uhishurira ibanga ryawe ryo kuva mu muryango ukize. Mama we mbere yo gupfana icyo yasize amusabye: nsezeranya ko uzarinda isezerano kugeza igihe umuryango uzaguhamagarira ukaguha uburenganzira. Uranyumva? Alex yari umuhungu w'imyaka 13. Icyo gihe yafashe mama we wari uri gupfa mu biganza. Ndagusezeranya mama, Alex niko yavuze mu ijwi wumva ko nawe atunguwe ariko anababaye. Sawa mama rero agiye kuba aryamyeho umwana wanjye. Mama wa Alex yapfuye uwo munsi, asiga Alex imyaka 13 y'ubukure yuzuye uburakari no guhangayika. Urupfu rwa mama we rwatumye umusore Alex yiyemeza kurinda iryo sezerano kugeza akuze. Alex ubu ni umunyeshuri muri college, abayeho ubuzima buciriritse. Buri munsi akora utuzi dutandukanye kugira ngo abeho: gupanga ibitabo mu masomero, gusukura ubwiherero, aho bogera, akanagemura ibiryo n'ibindi bitandukanye. Alex yakoze ibishoboka byose kugira ngo arinde isezerano yahaye mama we. Mu gihe abandi bana bigana na Alex baba bari mu birori bakoresha amafaranga y'ababyeyi babo, Alex aba yiga cyane kugira ngo abashe gutsindira buruse y'amasomo muri kaminuza izwi cyane nka prestigious Princeton University. Yahatanaga n'abana bo mu miryango ikomeye cyane muri uwo mujyi. Alex Ambrose yari umukene, yafatwaga nabi n'abandi banyeshuri b'abakire biganaga nawe, bakamuserereza kubera inkweto ze zishaje n'imyambarire ye itagezweho. Abandi banyeshuri babaga bambaye imyenda ya Gucci, inkweto za Jordan ubona ko zigezweho. Muri classe abana b'abakire badashaka ko abegera. Rose Alex amwicaye iruhande aramubwira ati: Alex, uri gutuma numva ntatekanye. Arahaguruka ajya kwicara kure ya Alex amusaba kuguma kure. Muri Preston, Alex yari adasanzwe mu myigire ye. Abarimu benshi bamufata nk'umwe mu banyeshuri beza bigeze bitabira icyo kigo cyabo. Gukora cyane wari umuco watojwe na mama we, ariko ntacyo byabaga bivuze uko yakora neza ate muri classe. Nta munyeshuri wabaga abyitayeho. Uko ugaragara byari buri kimwe muri Preston. Kugaragara nk'umukene kwa Alex byatumye nta nshuti agira. Alex yari yicaye atuje mu nguni muri classe. Ubwo mwarimu yinjiraga, yinjiye abaza: Alex ari hehe? Mwarimu asaba Alex guhaguruka. Alex arahaguruka maze professor ati: Congratulations Alex Ambrose, wabaye wa mbere mu irushanwa ry'imibare y'uyu mwaka. Aho kugira ngo bamukomere amashyi, abandi banyeshuri batangira kumuseka. Gusa ntabwo ari buri munyeshuri washakaga kubabaza Alex. Uwo munsi habaye ikintu atari yiteze ko cyaba. Maze umukobwa mwiza mu kigo witwa Kati asaba Alex ko ashaka ko baba inshuti, maze anamushimira kuba yamufashije gutsinda homework ya chemistry. Alex byaramurenze, ntiyashoboye kwiyumvisha ukuntu umukobwa mwiza wo mu bakire nka Kati yaba ashaka ko baba inshuti. Kati yishimiye Alex mu buryo budasanzwe. Abwira Alex ati: uri umuhanga pe, ntabwo numva ukuntu buri kintu cyose twize uba ukikibuka. Kati yahise asaba Alex nimba yakwemera bakaza kujya kurebana filime nijoro. Alex aramubaza uti: kurebana filime nanjye? Alex ubona ko nawe yatunguwe. Byaramurenze, ntabwo yumvishaga ukuntu Kati yamusaba gusohokana nawe. Kati amusubiza yego, anamusaba kuza kumusura aho aba nyuma yo kuva kurebana filime. Naho inkuru y'urukundo rwabo yatangiriye. Alex yari umusore mwiza, ariko ntiyatekerezaga ko hari umukobwa wamubona neza mu bukene bwe n'imyenda ye ishaje yiyambariraga. Alex na Kati batangira gukundana gutyo. Alex, gerageza wambare n'umupira nakuguriye. Kati atangira kugurira imyenda Alex mu maduka ahenze cyane, maze Alex ati: nukuri ni myiza pe, ariko urakoze iyo myenda irahenze cyane kuri njye. Alex, binkorere please. Kati abivuga yamaze kwegereza umupira Alex mu gituza. Uraza kugaragara neza ningira akantu mpinduraho gato. Kati, nkunda ukuntu ngaragara. Alex agerageza kwisobanura: nzi ko ntari mwiza, sinzi no kwambara neza, ariko nkunda kwiyoroshya, mbaho ubuzima butuje, natekereza ko aricyo nawe wankundiye. Kati agerageza bikomeye kwakira Alex uwo ari we, ariko kutagira amafaranga bitangira kugira icyo byangiza mu mubano wabo. Maze Alex asaba Kati ko yamutegurira amafunguro yo ku mugoroba. Alex afunguye frigo abona ijera. Kati atangira kumutonganya: nturansohokana ahantu na hamwe heza na rimwe. Kati, nta bushobozi mfite aka kanya bwo kugusohokana ahantu hahenze wifuza. Alex, ndaza kongera njye wishyura nijoro, ariko ntabwo nzi ngo ibi nzabikora igihe kingana gute. Buri munsi Alex akabibona ko Kati atangiye kumwikuraho buhoro buhoro. Alex abona ibihe birimo kurushaho gukomera. Yari amaze nayo kurambirwa igihe umuryango we uzamuhamagarira ukamuha uburenganzira bwo kwigaragaza uwo ari we. Asura igituro cya mama we afite indabyo nziza cyane yaguze muri supermarket yari itanze promotion.
Alex n'umujinya mwinshi asakuza ati ese nzategereza kugeza ryari? Nta muntu n'umwe utansuzugura buri munsi. Ubu ngiye no kubura umukobwa wankundaga ariwe wararambereye mwiza. Warambwiye ngo nzategereze, ese ni igihe kingana gute nkwiye gutegereza? Kati agiye kunsiga, nkeneye ubufasha bwawe, ariko ntabwo uhari. Maze abona ikirere gihinduka umukara, imvura itangira kugwa, inkuba zirakubita. Mbabarire mama, uno munsi nawukumbuye cyane kurusha wa munsi nkubura. Ntabwo nkomeye nk'uko wari umeze. Mfasha kubinyuramo kuko njye ndi gushidikanya nimba ari uko bigiye gukomeza. Ni ikibazo cy'igihe, isi yo izi ukuri. Alex wakoraga akazi ko kugeza ibintu ku babitumije online yazanye condoms. Ageze ku rugo rubamo wari wazitumije arakomanga, ahabwa karibu. Alex arinjira. Narinzanye condoms. Akubitana amaso na Kati. Kati, uri gukora iki hano? Haturuka umusore mu cyumba. Hey baby, kutaza niki cyagutindije sweetheart? Alex n'umujinya mwinshi aza yegera uwo musore. Hey, nigute utinyuka gukora kuri girlfriend wanjye? Kati ahita asunika Alex. Nigute utinyuka kuvugisha Billy gutyo? Arakurenze wowe n'umuryango wawe. Alex, nshaka ko dutandukana. Ngo ushaka ko dutandukana? Kati, hari byinshi njye nawe twanyuranyemo igihe kitari gito kugeza n'ubu. None uhise ushaka ko njye nawe dutandukana kubera uyu musore? Yego, nshaka ko dutandukana nawe. Ni ikihe kindi wari utegereje? Alex, reba ubuzima ubayemo. Buri gihe iyo dusohotse unjyana muri resitora ziciriritse. Nta mafaranga ugira, nta muryango. Inshuti zanjye zihora zinseka buri gihe buri ko zimbonanye nawe. Ntabwo ari bwo buzima nshaka. Billy ni umukire, afite ejo hazaza. Ntiyanakwemera ko mubera umukozi ukora amasuku mu rugo rwe. Sinshaka kubana n'umuhombyi nkawe. Billy, ubu niwe boyfriend wanjye. Billy amuhereza ikirahure kirimo inzoga. Urakoze mukundwa. Alex, ubu watureka twenyine noneho ugasohoka hano, cyangwa urashaka kuguma hano ukareba ukuntu dukora urukundo? Byiza, biragaragara ko ntacyo umaze ubu noneho. Billy atangira kumuseka amucyurira. Ex wa sheri wanjye anzaniye condoms, birarenze. Alex, kubera icyo kiri hano? Alex abura icyo amusubiza, maze arahindukira arasohoka. Billy asohoka amukurikiye. Umva wa muhombyi, akira amafaranga yawe, nashyizeho na tip. Maze arayamujugunya. Alex byaramubabaje, yegera moto ye yitegura gutaha, maze yumva telefone ye yakiriye ubutumwa. Akura telefone mu mufuka arareba, abona ni umuryango wamwohereje ubutumwa buvuga uti nyuma yo gusuzuma umuryango wa Ambrose wafashe umwanzuro ko umuhungu wabo Alexander yujuje ibyangombwa bisabwa kugira ngo yemererwe umurage. Guhera uyu munsi kugenzura umutungo we abifitiye uburenganzira. Alex arangije kubusoma abika telefone mu mufuka. Mu gitondo kare cyane Alex yabyukiye kuri banki ya Metro Sky Bank. Rose yari ari gusohoka muri banki ari kuri telefone. Alex akingura urugi atazi ko Rose yari ari gusohoka muri banki, rumukubita mu gahanga. Ndebera nkawe, urimo urageye? Rose, mbabarira ntabwo nari nakubonye. Alex, ushatse kuvuga iki? Ntabwo wandebaga? Uri impumyi se? Umukobwa wakira abakiriya bo muri banki araza abaza Rose, Madam, umeze neza? Yego umeze neza. Maze abwira uwo bari kuvugana kuri telefone, wihanganye ndakuvugisha mu kanya. Umukozi wo kuri banki yitegereza Alex kuva hejuru kugeza ku birenge. Alex yambariye imyenda isanzwe ubona ko iciriritse, inkweto zishaje. Nyakubahwa, hari icyo twagufasha? Yego, nashakaga kubikuza amafaranga. Umukozi wa banki aramwitegereza aramubaza ngo ushaka kubikuza amafaranga? Ufite ikarita? Hoya, ntabwo nyifite. Rose abwira papa ati ndaje tugende papa. Maze ahamagara Karen, umukozi wa banki, amushyira ku ruhande. Ndizera ko ubizi ko kwakira abantu nk'abariya byangiza ishusho ya banki yanyu, birakaza abakiriya banyu nakumenyeshaga. Alex abonye barangayeho gatoya ahita akomeza mu nzira ikomeza mu cyumba cya manager wa banki. Karen yarangije kuganira na Rose, ahindukiye asanga Alex yakomeje arinjira. Atangira gusakuza, we umva, hagarara aho ngaho. Alex ahita yihuta maze yinjira kwa manager ahita akinga. Hello, umbabarire ntabwo nari nkwiteguye, ngufashe iki? Muraho, nari nje hano kubikuza amafaranga yanjye. Ufite ikarita? Hoya, ntabwo nyifite. Mbabarire nyakubahwa, ngenzura account 31 z'abakire hano kuri no branch. Ndumva ngize ubwoba kuko sinigeze nkubonaho na mbere.
Alex abaza manager, ufite imashini isikana igikumwe? Nshobora kuyikoresha kugira ngo ninjire muri akawunti yanjye? Turayifite, ariko niba abakiriya dufite bakize cyane nibo bemerewe kuyikoresha muri sisiteme yacu. Nta muntu uheruka kuyibaza. Ushaka kuyikoresha? Cyane rwose, niyo nshaka gukoresha. Cyiza, ngwino hano. Manager afungura app yemerera Alex gukoresha igikumwe, asaba Alex gushyira igikumwe cye ku mashini. Alex ashyira igikumwe maze mashini yerekana ko nta account afite yaka umutuku isakuza. Nari mbizi kuri kubeshya. Imikino yawe irarangiye. Reka mpamagare polisi. Buretse nkoresheje urutoki rutari rwo. Reka nkoreshe urwa kabiri, sibyo? Manager ahita arakara. Mbwira, uje gukina iyihe mikino hano? Igikumwe cyawe cyanze gukora. None ngo urashaka gukoresha urundi rutoki. Nyuma yaho ni rwangase. Ukurikizaho n'urundi. Urakeka iki ni igikinisho? Reka mpamagare polisi. Atarasoza kuvuga, manager akiri kumutonganya, Alex imashini yari imwegereye yahise amutungura akozaho urutoki yari yizeye, maze account ye irafunguka. Manager ahita atungurwa. Oh, mutababarire Mr. Ambrose, ntabwo nari nabamenye. Bimeze neza, nta kibazo. Ni njyewe uyobora ino branch muri New York, please. Niki mushaka ko nabafasha uno munsi? Nshobora kureba amafaranga afite kuri account yanjye uko angana? Yego, cyane rwose. Mwatubabarira mugafata ibyicaro? Ndabona hariho $83,000 z'idolari. Uretse, ndabona hariho n'ibindi kuri account. Ufiteho imodoka ebyiri za Ferrari na Pagani, imikufi ihenze cyane, na zahabu 4 muri Hawaii branch, imitako y'ibishushanyo bihenze n'ibibumbano bya Rodani 2 muri French branch, muri Nice, karati 15, diamond 10, ibice 10 bya Ivory, izindi zahabu 2 muri branch yacu iri Cape Town, nyakubahwa. Cyiza, noneho ndashaka ikarita. Yego, nibyo rwose, nibwo buryo bwiza, nyakubahwa. Amuzanira ikarita. Ngiye, nyakubahwa. Murakoze. Iyo niyo karita nkuru irenze izindi twemerewe gukoresha hano muri New York branch. Hoya, nta kibazo, ndaza kuyikoresha. Murakoze. Nyakubahwa, mu myaka 20 maze nkorera ino banki, ntabwo nigeze mpura n'umukiriya w'umukire nkawe. Ni ukuri n'iby'agaciro gakomeye cyane pe. Urakoze, uri umuntu mwiza. Alex asohoka muri ofisi kwa manager, asanga Karen, umukozi wa banki, yamutegerereje hanze. Bite wowe, hagarara aho ngaho. Winjiye mu cyumba cya VIP nta kubujije. Nta hantu na hamwe nigeze nkwemerera kujya. Reka ndebe ko nta kintu wibye. Karen atangira kumusaka. Urimo uravuga ibiki? Mfite account ariko. Madam, rekera aho ngaho rwose kunsaka. Karen ahita asanga Alex afite ikarita mu mufuka. Iki ni igiki? Ni ikarita. Ntubona ko biguhama? Ntubona ko biguhama ko uri umujura? Iyi karita ni iyanjye ariko. Reka mpamagare polisi. Manager ahita asohoka mu biro, asanga Karen afite ikarita ya Alex mu ntoki. Karen, byagenze gute hano? Mr. Miller, uyu musore yari yibye ikarita mu biro byawe. Uyu ni Mr. Ambrose, ni umwe mu bakiriya bacu b'ingenzi. Mpereza iyo karita. Mr. Ambrose, mwakire ikarita yanyu. Mbasabye imbabazi kubera imyitwarire itari myiza y'umukozi wacu. Reka nguherekeze mugeze hanze. Ntabwo ari amakosa yawe, Robert. Bimeze neza, nta kibazo. Karen, wikomeza guhagarara aho gusa. Musaba imbabazi none. Mr. Ambrose, mutubabarire, ntabwo nari nabamenye urebye. Natekerezaga. Atarangiza kuvuga, Alex ahita atangira gusohoka. Manager azi inyuma ye yiruka. Nyakubahwa, nyumva neza. Uramutse ugize icyo wumva ushaka cyangwa ukeneye, ni ukuri ujye uhita umpamagara. Nzagufasha mu buryo bwose nshoboye. Alex asohoka hanze, ahagarika taxi imugeza ku ishuri, gusa yari yakerewe. Yinjiye muri classe asanga amasomo agiye kurangira. Umunyeshuri umwe aramuseka. Haha, reba ipantaro y'ukuntu isa nabi. Nta muntu agira umumesera imyenda. Amasomo ntabwo yatinze, yahise anarangira. Abanyeshuri barahaguruka batangira gusohoka. Kati ahita azamura akaboko mu kirere ashaka ko Shere bamubona. Billy ahita aza kumureba, batangira gusomana muri classe. Bahagaze mu nzira Alex yerekezagamo asohoka. Ahagarara gato arabareba, yubika umutwe areba hasi. Abandi banyeshuri batangira gusereza Alex. Mbega ukuntu bibabaje. Kati se yari Shere wa Alex? Ntabwo bizi. Yatandukanye n'uwo musore waguswe kera. Hahaha. Alex, ubu koko warabyemeye ko bagutwara umukobwa ureba?
numvise ngo hari abandi bakobwa 5 yajyanye muri iriya hoteli imbere ya Kati. Ntacyo uri bukore kugira wisubize Kati wawe? Bareke bigumanire, nibagume mu byabo, ntabwo ngiye mbyitayeho. Alex ahita akomeza asohoka abatambukaho, maze Kati ahita amusaba guhagararaho gato. Biri mukunga, uretse gato umunota umwe. Alex, kuva twatandukana nta kintu cyawe nkishaka kugumana. Akira fone yawe wanguriye. Reba ino fone Biri yampaye, niyo baheruka gusohora. Urabibona ko ihenze kurusha iyo wari wampaye. Wowe ushobora gukora nibura amezi 6 kugira ngo ubashe kuyigura. Biri nawe ati cyane rwose, irahenze, ntabwo yabasha kugurwa n'umusore waguzwe umeze nk'uyu. Kati icyo yagusabaga yari fone, ariko byagufasha amezi 6 kugira ngo uyimugurire. Uri umutesha mutwe gusa, ntuzongere kumutekereza na rimwe. Nimenya ko wagerageje no kwegera ahantu Kati ari, uzabyicuza. Sheri, mwibagirwa n'umuhombyi, twigire muri The Locus gufata amafunguro. Emma ahita aza. Kati, wikomeza kugira ibintu birebire. Ntabwo natekerezaga ko watandukana na Alex. Unkojeje isoni pe. Emma, kubera icyo ubyitayeho? Kati, nigute utinyuka gufata Alex gutyo? Igihe wari urwaye umeze nabi utabasha kuva mu gitanda, niwe wakuzanaga kurya saa 6 na nijoro buri munsi. Igihe wagendaga mu misozi ugatsikira, niwe waguhekaga mu mugongo we. Ntabwo ubyibuka? Urabizi ntabwo akorera amafaranga menshi mu kazi akora, ariko yakoze cyane amezi menshi kugira ngo akugurire fone. None niba umwituye utandukana nawe, uramutengushye. Ntabwo nikize muhatiriza kugira icyo nkorera, ariko nimba yarabaye igicucu bigezaho ni akazi ke, ntibimureba. Kandi nimba yarananguriye na fone yari na Samsung, none ko iki nakomeza gukenera Samsung mu gihe mfite iPhone? Kati, icyo witaho wowe ni amafaranga gusa. Amafaranga niyo azaguha buri kimwe ushaka. Yego, ndabyemera, nkunda amafaranga pe. None ni ikosa? Babe, twigendere, bano bakene babiri bari kuntera icyugazi. Alex nawe ahita asohoka, maze Emma amwirukaho inyuma aza amuhamagara. Alex, umva, nizere ko umeze neza. Umeze neza cyane mutari no kumwe. Akweretse uwo ari we? Ntugire ikibazo Emma, meze neza. Byiza, reka duserebure twirukana iriya beach. Ndaza kukwitaho nkugurire ibiryo byiza. Hoya nta kibazo. Alex, wimpakanya, ndimo ndatekereza ahantu hamwe hano mu kigo. The Locus? Hoya Emma, wari ukoze ariko apana iki gihe. Ntabwo nshaka kwivanga mu bya Biri na Kati nanone. Gusa umunsi umwe nzagusohokana kwa Sherora. Sherora? Wow, utangiye kwitwara nka Romeo. Hariya ni ahantu hahenze cyane muri resitora zo muri uno mujyi. Nzabisengera n'umutima wanjye wose, maze umunsi umwe uzanjyaneyo. Nzabikora Emma. Emma ahita ahamagarwa n'inshuti ze, ahita asezera kuri Alex. Alex asanga inshuti ze hanze ebyiri zarangariye muri fone. Guys, Joe uzi ubugoryi yakoreye online, muze tujye kumureba mu cyumba adusobanurire. Undi areba kuri telefone. Wa musportif wacu se yabonye girlfriend gute? Uriya yararambiwe kuba single. Reka tujye kumureba domo aduha ukuri. Muze man. Joe ari kwambara ishati neza, ari kumwe na Sheri we mu cyumba. Wow, uragaragara neza. Inshuti ze zirinjira. Bite, niki kirimo kujya mbere hagati yanyu mwembi? Bite basore, uyu ni girlfriend wanjye, yitwa Suzanne, yiga umuziki. Man, ni igitangaza. Ndabizi, reka ahubwo twese tuze gusangirira muri La Belle Vie n'inshuti za Suzanne, turaza kuba turi kumwe nazo. Alex, kubera icyo wowe utatumira Kati? Joe, Kati twaratandukanye. Mwaratandukanye? Noneho nyuma na nyuma byabaye? Okay, mugire vuba basore. Inshuti zanjye ubu zamaze kugera muri resitora, kandi ntabwo tugomba gutuma barambirwa bari abakobwa beza, sibyo? Joe, twavuga naho gatoya? Yego. Mwitegure basore. Joe, abasore mu bana urabizi ko badasanzwe basa neza. Beni nta nubwo ari mwiza, Kari nawe urebye nuko. Alex we ntago ari mubi, ariko yambara nabi, nta mafaranga agira. None ni gute ndabapresenta ku nshuti zanjye tubana? Tugiye gusangira nabo ariko gusa, ntabwo tugiye gusohokana nk'abakundana cyangwa hagira ikindi kibi icyo ari cyo cyose. None kubera icyo uri kwita cyane kuko bagaragara? Uratekereza ko inshuti zanjye zije kurya gusa? Ndabazi neza, nubwo bataza ngo bahite babivuga, ariko bazi ko abasore mu bana bababera aba boyfriend beza.
naberetse ifoto yawe batekereza ko inshuti zawe ari amabogari nkawe. Amakosa ni ayanjye, ninjye utarakubwiye ko ari abanyeshuri bigira biology, ntabwo ari abasiporutifu nkanjye. Dushobora kubihagarika byose ariko Joe, ntabwo nshaka inshuti zawe ziseba. Tubihagarike nonaha narangije kubatumira. Ok, byiza, ubwo ibiraba byose urabyirengera. Ok, ntaribi. Suzana telefone irasona ahita yitaba. Suzana, bite Rose, mwese mwahageze? Yego, bagiye kuza bose, muraza kubirebera ubwanyu. Ok, tubonane mu kanya bebe. Guys, mwiteguye? Mugire vuba. Ben amaze kwitegura ahita aza abaza Joe, urabona ngaragara neza? Neza cyane Ben. Alex, bite, kubera icyo utahinduye imyenda wowe? Ntabwo ushaka kwambara neza? Sha, ugize amahirwe kubera ubana n'uwahoze ari inshuti yanjye kera. Kubera ko Alex atari Kari, ni Alex nyine. Sha, ngaho mwambare vuba tugende, tuve hano basore. Inshuti za Suzana zitangira gusuhuzanya. Bite guys, mumeze mute? Meze neza nanjye. Wow, hano hantu ni heza cyane. Ndabizi ahubwo ntabwo nizera ukuntu tutari twarigeze tuhazana mbere. Rose, mu gahanga ko habaye umutuku wabaye iki? Wibinyibutsa, uribuka ko nakubwiye ko nagiye kuri Metro Sky Bank ndi kumwe na papa? Nahuriye na wa musore w'amafuti yasunitse urugi runkubita mu gahanga. Biragaragara nabi cyane. Yagusabye imbabazi se basi? Yego yabikoze, ariko natunguwe no kumubona hariya. Namwe murabizi abantu bose bakorana na Metro Sky Bank ni mbarwa, aba ari intoranya cyane rwose. Uriya musazi banza ntabyo yarazi. Ugomba kuba byibura ufite miliyoni imwe y'idolari kugira ngo ufunguremo account hariya. Ariko Rose, abantu bakunda kuvuga ko abantu bagaragara nk'abakene baba ari abakire cyane buriya. Bisobanuye ko wasanga ari umukire ariko agakomeza guhitamo kugaragara nk'umukene. Wapi rwose, ntabwo ari umukire. N'abakozi ba banki basanze nta karita agira ya hariya. Uriya ni umusazi, yarazi ko niyinjiramo arakoresha ikarita z'iyindi banki hariya. Hahaha, nakifuje gupfa aho kugira ngo nsebe gutyo. Reka turebe ko hari aho azongera gutinyuka kugaragara nawe. Reka ibyo tubireke, sibyo? Buretse ubundi Suzana ubu aracyarihe? Yakabaye yageze hano maze afungura fone arababaza uti murebe ibi. Reka ndebe. Afata telefone irimo ifoto ya boyfriend wa Suzana. Oh mana yanjye, murebe, reba ukuntu ari mwiza we. Wow, ni mwiza pe. Suzana yambwiye ko boyfriend we arazana n'inshuti ze hano. Nimba inshuti ze ari amabogari nkawe, ndahitamo mbere, turabyumvikana? Ok, maze Suzana yinjirana na boyfriend we asanga barimo baraseka. Hi guys, ni iki gisekeje hano? Uyu niwe Joe. Ahita amuhoberaho gato ahita amurekura. Hi guys, murakaza neza, mufate ibyicaro mwicare. Suzana na Joe bamaze kwicara, Ben na Kari nabo bahita bahagera, barabasuhuza maze barabibwira. Kari, kubera icyo utegera Stacy ngo mwicarane? Nawe Ben, icara iruhande rwa Betty. Stacy na Betty bahita barebana mu maso, maze Stacy yegera hirya, Betty ahita ahagurukaho yari yicaye maze amwicara iruhande. Basiga indi ntebe irimo ubusa ngo Kari na Ben ariyo bicaramo. Rose ahita yikoroza, none se ko mbona inshuti zawe ebyiri gusa hano, mu bantu muri batatu gusa? Undi we anyuze mu rwiherero araje mu kanya. Alex ahita atunguka aza abasanga ari kuzinga ishati. Alex, ngwino twisungeho. Rose ahindukiye abona ni Alex azi, ahita agwa mu kantu.